amahoro y'imana kuri ukurikiye kigali news ndagusuje kandi ngwaye ikaze muri amakuru. Mu karere ka Rutsiro, umuyobozi wavuzwe gusambanya umugore mugenzi we kuri ubu hamwumvikanyweho amakuru mashyashya yatumye benshi bemeza ko imana burya koko ihora ihoze. Mbese aya makuru mashyashya yaba ari ayahe? Ese kuri ubu ngubu umuyobozi yaba ari hehe? Mbese n'iki abaturage cyangwa se inzego z'ubuyobozi zaba zatangaje nyuma y'aya makuru mashyashya yumvikanye kuri uyu muyobozi wakoze ishyano? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye akaba ari ibikubiye mu makuru twaguteguriye uyu munsi. Icyo tugusaba ni uko utera inkunga yawe uyu munsi, ukora munsi hano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabonu ukakanda, haza n'akazogero ukakanda umaze kwemeje ko uzahorana natwe iby'iteka ryose. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzinguwe. Iby'aya makuru akomeje kumvikana mu karere ka Rutsiro. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twera ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro kumbi ry'amakuru yizeye kandi agezweho hano mu Rwanda. Mu minsi yashize, mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu, twabagejejeho inkuru y'umuyobozi w'akagari wavuzwe cyangwa se wakezwe gusambanya umugore wa Sedo. Umuyobozi wasanzwe bayoborana mu kagari kamwe maze akaza gufatirwa mu cyuho, agafatirwa mu rugo rwa Sedo, bikaza gukurura impaka zikomeye cyane ndetse n'amakimbirane hagati y'abayobozi bayoboranaga mu kagari kamwe, maze bigateza amakimbirane ndetse no kurebana ay'ingwe. Gusa icyo gihe ubuyobozi bw'akarere bwo twakoraga inkuru, tukaba twabajije kubwa iki kibazo n'umurongo w'abagiye kubiye, bakatubwira ko bagiye kuba umurongo kandi bagiye kuba babikurikirana kuko icyo gihe bavuze ko batabizi. Gusa kuri bakahumvikanye amakuru mashyashya kuri iyi nkuru. Umunyamabanga nshinga yo kurwaka mu tugari tugize umurenge wa Kigiyo ho mu karere ka Rutsiro washinjwaga na mugenzi we usanzwe ari Sedo muri kamwe mu tugari, aho yamushinjaga yuko yamushambanyirije umugore akaza kuba yamwinjirira urugo rwe maze bikaza kurangira ashatse kuba yamusenyera. Kuri ubu ngubu uyu munyamabanga nshingwabikorwa akaba yaje kwegura ku mirimo ndetse aza gutanga ibaruwa isezera. Gusa benshi mwumvishe inkuru, hamwe bakaba babishimye, abandi bakavuga ko burya koko imana ihora ihoze kuko aya mahano yakoze atari n'ubundi kuzamugwa amahoro, kuko n'ubundi ibi atari ibintu byiza habe na gato. Ibi ngibi kandi bikaba byarakuruye amakimbirane ndetse inkuru ikaba yavugwaga hagati y'abagabo babiri basanzwe ari abayobozi b'utugari cyangwa se bakora mu nzego z'ibanze. Iyi nkuru kandi ikaba yarumvikanye mu ijoro ryo ku wa munani Werurwe umwaka wa 2024, aho benshi bemeje ko uyu nguyu yari yagiye gusangira umunsi w'abagore cyangwa se umunsi w'abayeho n'abategarugori n'umugore utari uwe, aho yari yinjiriye umuryango w'abandi. Ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro kandi bukaba bwatangaje aya makuru ndetse burayashimangira banayemeza, aho umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Uwizeyimana Emmanuel yahamirije itangazamakuru ko bakiriye ubwegure bw'uyu mukozi wari usanzwe ayobora kamwe mu tugari two muri aka karere, ndetse bakemeza yuko yabagejejeho ibaruwa ku mpamvu ze bwite, aho yavuze ko yeguye ku mpamvu ze bwite maze no bakaza kuyisuzuma bakaza kwemeza ubu bwegure bwe nk'uko biteganywa n'amategeko. Uwizeyimana kandi yunzemo ko nk'akarere babyakiriye maze basuzuma uburenganzira bw'umukozi nk'uko amategeko abiteganya ndetse no baza kumusubiza uko amategeko abiteganya. Mu nkuru kandi yabanjirije iyi ngiyi twabakoreye, tukaba twaragerageje kuba twavugisha bombi maze umunyamabanga nshingwabikorwa akaza kubihakana yivuye inyuma, gusa akomeza ashinjwa n'uyu nguyu. Hamwe mu bumvise iyi nkuru bakaba bumvikanishije ibintu bitandukanye, aho bavuze ko uyu muyobozi ashobora kuba yashyizweho igitutu cyangwa se ubwoba bikaza kurangira yeguye, aho babyise ku mpamvu ze bwite. Gusa none kuri ubu tukaba twagerageje kuba twavugisha uyu muyobozi waje kwigura ku mirimo ye, ariko tukaba twagerageje kumuhamagara telefone ye ntiyayitaba ndetse ashize akanya nitwongera kuyifatisha kuko yahise ivaho. Tukaba kandi twagerageje no kwegera uyu nguyu bapfaga umugore maze tugerageza kuba twamubaza byinshi ndetse n'uko yaba yakiriye iyi nkuru y'uyu muyobozi waje kwegura ku mirimo ye.
gusa nawe akaba yaryumyeho ko nta kintu na kimwe yigeze adutangariza ubwo twamubazaga ku bw'iki kibazo cyangwa se ku bw'aya makuru akomeje kumvikana. Aha ngaha ibintu benshi bakomeza bemeza ko ari ibintu bitari byiza habe na gatoya. Bamwe mu baturage kandi bumvise ibingi bakaba bamwe bishimye, abandi bakavuga ko icyo ari igihano kiba gikwiye umuntu nk'uwo cyangwa se umuntu ukora ishyano nk'iryo ngiryo agashaka gusenyera mugenzi we maze agakururwa n'uburanga irari rikamufata. Gusa none benshi bakaba bemeza ko ari ikimwaro gikomeye ku bagabo kuko bitumvikana ukuntu umugabo wubatse yakora igikorwa nk'icyo ngicyo. Benshi bemeza ko atari igikorwa cyiza cyangwa se ari igikorwa n'ubundi buri wese nk'umugabo cyangwa se buri wese ufite umuryango yakwiye kujya areba akigaya ndetse batanga ubutumwa bugiye butandukanye ku rubyiruko babasabye yuko bakwirinda kuba bakwishora mu busambanyi cyangwa se kuba bakwirinda kwishora mu bushurashuzi kuko busenya imiryango igiye itandukanye ndetse n'igihugu muri rusange kuko nta muryango nta n'igihugu kuko ibi ngibi ari ibintu bigendana kandi byuzuzanya. Umwe mu baturage kandi baganiriye n'itangazamakuru akaba yatangaje byinshi kuri iyi nkuru gusa akaba yakoresheje amagambo make maze avuga yuko burya koko Imana ihora ihoze kandi burya koko Imana isubiriza igihe ndetse akemeza ko nubwo ibyo yari yabyumvise atari yabihaye agaciro ariko kuba habaye ikimenyetso bishobora kuba byari ukuri ndetse benshi bakaba bemeza ko uyu muyobozi n'ubundi ashobora kuba yarakoze ibi ngibi nubwo we yakomeje kugenda abihakana yivuye inyuma. Bakaba bahereyeho kandi bemeza yuko ashobora kuba ibintu nk'ibi ngibi byaraje kuba byamubaho maze ubuyobozi bukaza kumushyiraho igitutu bikaza kurangira yeguye ku mirimo ye. Ibintu benshi bavuga ko hari igihe umuyobozi akora ikosa maze bikarangira atirukanwe nk'uko biba bivuga ko ashobora kuba yakwirukanwa ahubwo bakamutegeka kwandika yegura. Gusa akavuga ko ari ku mpamvu ze bwite atabasha kuba yasobanura. Ibintu benshi bashobora kuba bemeza ko ariko byagendekeye uyu muyobozi ndetse bakomeza bavuga ko ibi ari ibintu bigiye bitandukanye bikomeje kumvikana mu nzego z'ibanze ndetse bakavuga ko nanone ibi nubwo byumvikanye mu buzima butugaye n'ubundi mu zindi nzego zo hasi bigenda byumvikana uko bukeye n'uko bwije. Icyakora ibi ni ubwa mbere byumvikanye mu karere muri aka karere ndetse bakaba bakomeza bavuga ko bashaka kuba babirandura burundu kuko niba hagaragaye cyangwa iki ngiki n'ubundi isaha ku isaha gishobora kuba cyakongera kikawumvikana. Kuri ubu ntago haramenyekana umukozi uri buze kuba yajya gusimba cyangwa se yajya mu mwanya w'uyu muyobozi weguye kuko uzwi ko ari butare bwohereza undi mukozi cyangwa se ngo butange umurongo ngenderwaho kuri iki kibazo kuko kuri ubu hasigaye umuyobozi uzwi nka Sidwa Kagayi kandi hari ibyo aba atemerewe. Inanga kae dusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakubutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiye ukumbi ry'amakuru izihe kandi agezweho hano mu Rwanda.